Ladies and gentlemen, welcome to Backfix Movies. Aka kanya twabazaniye competition yo kurya rwose. Aka kanya nk'uko mubibona, ndi kumwe n'abagabo babi gutya. Hano hari umugabo rwose ku ruhande rw'ibumoso, nk'uko musanzwe mumenyereye, bamwita nde? Kiryo. Kabiri hano bamwita Cyuzumoya. Reka babanze rero bivuga ibigwi byabo. Muranzi. Competition, gutsinda ibi biryo mureba aha ngaha mu minota 2 bagomba kuba babimaze. Nk'uko mubibona aha ngaha, mu minota 2 ubitsinda, urusha undi akabimara mbere, do igihembo ni iki: mashine nziza cyane. Ayibonye bro, ntihumurizeho, ni nshyashya kabisa. Sawa, tugiye gutangira, mubanze Iyi ni mwivuge. iyanjye. Aha, ivuge bro. Banyita Mr Cyuzumunyu, guturuka mu Congo, mwana Nzambe imuna rentre. Sasa uyu munsi naje guhanganira akalaptop hano nkuko mubibona, nkaba nararigiye muri Congo, Zambia, South Africa, abo bose baranzi. Waririye mu bihugu bitandukanye bro. Ahaha. Uzi ko ukaze. Wagwan. Wariye umuceri wa ruzi bro, ivuge. Kiryo, nayo. Kiryo. Ah, Kiryo yubatse izina rwose, ivuge bro. Nariye za Tanzania, Umuceri wo mu za Tanzania. Kenya, za Portugal, za Espagne, za Italiyani, no mu Butaliyani nageze. Mubi cyane. Wariye umuceri w'umutaliyani. Nkuyemo yatirukanka, ariko Ukomeza kuramo bro. Oya. Kuramo, nakumenyere n'ubutaha. Aya, atirukanka, atirukanka. Nakumenyere bro. God ntabwo have yiruka. mercy upon us. Nakumenyere. Aya kanambare gutya, ni ukuvuga ati none iyi mashini iri Igihembo dore ngiki. Igomba Humuriza. kuyitsindira. Nanone humuriza bro mu maso. Tugiye gutangira competition. Iminota ni ingahe? Uratuye 2. Ingahe refa? Uramutse ubimaze mu minota 2, mashini urahita uyitwara. Niba utarabimara, Cyuzuye umunyu, ndamucyuzuye. Yabibaye. Muduhe uburenganzira. Bro, wakoresha intoki, ikiko kirahari, biremewe. Duhe uburenganzira. Wakoresha intoki ebyiri, Ariko jyewe ntaribi. Duhe uburenganzira. Ndabara gatatu: 1, 2, 3. Bismillah. Heee, data we! Ewe gawe, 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 gawe! Hari abantu bazi kurya pe! Kereka ko mbona utangiye kukwikubita agatuza. Mashini uri kuyibona? Ni iya silver. Amasegonda 50. Aca nihagira ushaka gusura, biremewe, nta bito. Musure, bya mbere nuko mumara ibiryo. Iyi niyo competition. Nkuko mwayibonye, twashyizemo udusimbo, umuceri, ariko next time tuzadushyiraho inkoko n'ibiryo bitandukanye. Muri comment mujye mwandike ibyo mushaka ko tuzagira gute, tuzashyiramo kabisa. Ntukorwe bro, jya witonze, nta kibazo. Iminota 2 iri kugenda, iri kugenda. Aya, kuko na mwese munaniwe hakiri kare. Yega data we! Kiryo, ko murameze nabi kiryo? Cyuza umunyu, umunyu urimo neza, urimo neza. Ako si bwo kujyana bro, wowe urya bro, urya urimo neza. Yega data we! Baba Yesu, wishimira izina rye. Yesu arabishimira bro. Ay, na data. God have mercy upon us. Jesus! Kiryo. Ta. Ay, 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 ay. Meze nabi. Reka Imana ibatabare, Sha, competition igeze kure, iri hafi kurangira kabisa. Umusaza hano ibintu akoze, bamwita Cyuza Umunyu. Ewan arasa nkaho rwose abirangije. Ye, mi, te, mi, fa, mi. Let's go! Uzi umunyu aya afashe n'ibya mugenzi we kugira ngo mwemeze. Yega data we, afashe n'ibya mugenzi we rwose, afashe n'ibya mugenzi we, ahise confirma. The winner is Cyuzumunyu. Aranzi. Igare no mu Rwanda. Umuhungu atsindiye mashini rwose. Akanya tuvugana, reka agire icyo adusangiza. Agire icyo adusangiza rwose, atubwire uko yiyumva, nimba mu nda atashaka ase. Bro, urumva umeze neza? Baguha n'indi sano ukayirya? Njyewe bitewe rero nuko numva ameze, ahubwo si uyu munsi sindiye, ahubwo nshaka mwakira kandi akanusu k'umuceri byibuze, akanusu niko katuma numva ameze neza, bitewe wenda ubu ugiye kunyicisha inzara. Ariko uyu mwana mwanzaniye uyu munsi Ntabwo ashoboye. Ntabwo ashoboye rwose. Mujye muzana abantu bashoboye umukino, eh? Abantu bashoboye umukino. Ahubwo ubutaha nkeneye uriya ngo Yaraneshejwe neza. Nkeneye uriya ngo bita Urayizi? ngo Temarigwe, uriya ngo bita ngo Temarigwe. Temarigwe uriya ndamukeneye, mzee, eh? Wamushobora kuko ari legend. Ndamukeneye ubutaha. Aba rero tuzahurira hano, ibintu byo kunzana aba bana bakiga kurya niba na hano ntabwo ari mama wawe waje kugaburira abakana, eh? Kiryo, Amarushanwa yo hari kurya ikintu ufite atandukanye, rwose eh. wavuga ko bagusuzuguye? Yewe, mureke. Hari ikintu wabwira abantu? Cyuza umunyu ewa. Cyuza umunyu anyuje umunyu koko. Cyuza umunyu ndayamanitse, ariko sinyamanitse kubera ko sinari meze neza, urumva? Ntabwo nari meze neza. Ibyawe n'ibyawe. Ntabwo nari meze neza, ariko reka nkubwize, sibyo? Reka nkubwize, 89. None ngiye cyuza umunyu, ngiye ku munsi wo kuwa gatatu. Uyu munsi twa kuwa kangahe? Turi kuwa kabiri uyu Turi munsi. kuwa kabiri, umunsi wo kuwa gatatu n'ejo ngenda mutumiye, noneho nanjye nashaka azazane nabo biganye kurya bariho bose. Sinakubwiye ko nagiye muri za Kiryo ko avuga Pakistan, ko atemeye ko za Thailand. rwose. Ngenda gukeneye noneho meze Uravuga neza. iki? Ubu ntabwo nemeze neza. Njyewe nkanjye cyuza umunyu, bitewe n'uko niyizi. Urakaze. Njye aka kana mwanzaniye rwose nta kibazo, ibyo ko bwiyumva kose nta kibazo, ariko nimujya kuduha amarushanwa, njye nako muzashyira ibindi ku ruhande, ndi bwaze kurya. Ubu ngubu ngiye kwicwa n'inzara, eh? Ivana mashini urayitsindiye rwose. Ah, murakoze. Kuri uyu munsi kubw'irushanwa nahuye n'umwana mutoya Kiryo. Uyu mwana nkimara kugera muri iri rushanwa, ubundi namaje kubona umuntu tugiye guhura nawe, mpita mbona ko irushanwa ari iryanjye. Ariko simuciye intege, nkawe nka Kiryo ugomba gukomeza carrière yawe. Komeza gukora practice. Practice, ko anytime wagiye uzahura n'abantu munganya ubushobozi, ariko uyu munsi wisimbukuruje wa mwana. Niba iryo ashatse yabimara. Oya, nabimareho, oya, basanga kubera ko iyo atari ibintu bye, eh? Yananiwe Namwe kabisa. muramubona kabisa. Petit, ndagira ngo muhe avantage ubutaha nyine, ugomeze ukunde umurimo wawe niba wumva ariyo mpano yawe. Ni ukuvuga ngo ni wowe wa mbere ubu ngubu uyoboye? So, Nta n'undi waguhangana? Sinavuga ko ndi uwa mbere, ariko imbere yanjye harimo abantu ngiye ndusha benshi. Ariko ubutaha ngiye nkeneye umuntu bita Temarigwe, kuko niwe muntu nkeka uri kuri Level yawe. Kuri level yanjye. Niwe muntu nkeka kuri level yanjye, niwe nshaka guhangana nawe, ariko kunzana abana ngo bakire. Temarigwe, aho uri, gira vuba vuba wigaragaze rwose. Papa, njye ndakurindiriye nka Dangote mu kazi. Rwose. Njye ndakurindiriye. Cyuza umunyu. Kwaka kantu utsindiye. Ni gatoya Nanjye cyane. Ni gatoya cyane nk'umwana utuye guhura, ko nta kibazo wenda bitewe n'umuntu twahuye. Aka karakwiye. Aka ngiye kugenda nkashyire hariya. Urebe videwo z'abandi baryi batanje. Ah, Urakoze cyane. Asante sana. Kiryo. Kiryo. Nawe wakoze guhatana neza. Amahirwe masa, petit frère. Abarezi. Aye! Nibagira ute?